Urakoze cyane, icyo kibazo ni cyiza. Isanamitima ni urugendo, ntabwo ari urugendo ukora uyu munsi ngo ejo burarurengeje, ahubwo ni ikintu ukora igihe kirekire. Rero ni urugendo twatangiye, aho rugeze turi mu nzira, kandi tuzakomeza no kurukora. Kuba abakristu babona, barabonye ibyabaye birimo amakosa y'abashumba, ibi ubwabyo birababaje. Kuba bibabaje ni nako bigorana kubyakira, ariko nanone birakirwa bigakunda, biravurwa bigakira, nubwo biba bibabaje. Turi mu nzira rero yo kwivura tugakira, turi mu nzira. No kuvuga ngo ubwo turi mu nzira rero tuzagerayo, igikuru ni uko twatangiye kandi twifuza gukira, tukubaka itorero ryiza, tukazasigira abana igihugu cyiza kitarimo, batazabona nk'ibyo twabonye. Turi kwitegura kubaka abakiri batoya, yaba urubyiruko, yaba n'abakuru, kugira ngo twese tuzasigire abana igihugu cyiza n'itorero ryiza ritarimo nk'ibyo twabonye muri 1994. Byaduteye isoni, bidutera umubabaro, twifuza kwigira aho ngaho ngo ntibizongere. Hanyuma tukifuza kuvura ingaruka zasizwe n'ibyo bibi byakozwe twazaniwe na Jenoside yakorewe Abatutsi. Igihari ni iki ngiki, ni uko ntabwo twarebera itorero gusa muri angle y'uko ryananiwe, dufite n'abandi bakoze ibyiza bashobora guhisha abantu. Dufite abarinzi b'igihango, nubwo dufite abapasiteri bananiwe, ariko dufite n'abandi bashoboye guhisha abantu. Dufite abarinzi b'igihango batari bake. Abo rero dufite abeza, dufite amateka y'ubutwari, tukagira n'ay'ubugwari. Icyo twabwira abantu rero ni ukwigira ku beza, bigire ku beza, bigire ku byiza, ahubwo twige guhinduka kandi twige gukora icyiza. Murakoze cyane. Ubuhamya twavuze bwanjye ni uko iyi tariki nk'iyi mu y'ukwezi kwa gatanu muri 1994, niho twari turi muri kiriya kigo hariya kuri refe, duhari twisanga nyine abasirikare bajandarume baje kuturasa, baradufashe batwicaza mu nzu hariya mu kizu bajya basirizamo inkwi, niho badushyize baraturasa. Barangije bateramo grenade, ama ekara ya grenade rero niyo yamfashe ukuboko kw'imoso. Ibyiringiro byane ntabyo, kubera ko nabibazaga nari nkiri mutoya, nari agakobwa gatangiye kubyiruka, nkibaza ukuntu nzajya njya kumayira gusaba gutega ibiganza ni mumfungurire, nkumva buri buke mpfa, ko bwacyaga numvaga ndi bupfe, ariko uko iminsi igenda yicuma, Imana yarushijeho komora ibikomere no kundemera icyizere. Icyo navuga ni uko abantu ntabwo bagize imyitwarire ikwiranye n'ibyo bari baravuze cyangwa barumvise. Habayeho kwivanga, habayeho gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, kandi umuntu utazabyihana azabihanirwa n'Imana. Ubuyobozi ntibwakoresheje imbaraga ngo burokore abantu nk'uko abantu bari babahungiyeho, intege nke zarabaye mu bantu, abantu ari n'ubwahano, ari n'ubwahano aho twari turi, nta mbaraga bakoresheje. Iyo baza kuba abantu bakoresheje imbaraga, ntabwo abantu bari kwinjira mu kigo cyabo ngo bumve ibintu birabaye, batanagerageje kubaza ati bimeze gute. Murakoze cyane. Icyo nayisaba cyangwa icyo nayibwira ni uko nasaba Imana n'uko abantu bakizwa neza. Nicyo numva, n'uko abantu bakizwa neza ari n'ubuyobozi, bakaba abayobozi bita ku ntama kandi bakabera amaso intama, ndetse bakazibungabunga no mu gihe cy'amakuba, ntibaziterane ahubwo bakaziba bugufi.
Urakoze. Urakoze. Ni leo tarehe 3 ya mwezi Mei mwaka wa 2021, mahali ambapo kanisa la Gihundwe ambapo linafanya kumbukumbu ya mauaji ya kimbari ambayo yaliyofanyika hapa nchini Rwanda kwa mwaka wa 1994. Wakristo wanakumbuka ndugu zao, jamaa na marafiki wa Kitutsi ambao waliouawa kwa mwaka wa 1994. Tukiwa mahali hapa Gihundwe, tuwakumbushe kwamba kisi hapa Gihundwe ndipo mahali ambapo injili ilipoanza kwa mwaka wa 1945, wakati ambapo wamisionari walipofika hapa Gihundwe na kuanzisha injili. Tunajua kwamba injili ilipotoka Kongo kwa nchi ya iliyoitwa Kongo zamani, kaja kuwa Zaire, walitokea Uvira ndipo wakafika hapa Gihundwe, na injili ilitoka tena hapa Gihundwe ikaelekea ikarudi tena mahali kwa nchi ya Kongo, kwa mji wa Bukavu pale kwa kanisa la Sayuni. Najua kama Sayuni ni kijiji cha hapa Gihundwe. Ndipo kwa siku ya leo, ingawapo tulikuwa kukutana na shida ya mauaji ya kimbari, lakini Wakristo kwa siku ya leo naona wanakumbuka. Tena ni sharti watu wakumbuke, hata katika Biblia tunajua kwamba kukumbuka ni kitu cha muhimu sana, kinaandikiwa katika Biblia. Ndio kwa maana Wakristo nao inatupasa kukumbuka. Wakati tunakumbuka ndugu zetu, wakati tunakumbuka baba zetu, mama zetu, dada zetu ambao waliouawa, inatutia moyo tena. Ni wakati wa kuwapa heshima mara tena. Kukumbuka inatuma tunakumbuka yale yaliyopita ili yasije kurudilia tena katika nchi yetu ya Rwanda, haya mauaji ambayo yaliyofanyika yasirudi mara tena hata kwa katika dunia mzima. Wakati tunafundisha watu kanisani kwamba wasiue, badala ya hapo viongozi wetu wamoja ambao walifanya mauaji, kuna wale walifanya mauaji walihusika, na kuna Wakristo wengine ambao walihusika katika mauaji na kuwaua Wakristo wenzao ama ndugu zao, haya yanakera sana. Ndio kwa maana wakati tunakumbuka ni kusudi haya mambo yaliyofanyika yasifanyike mara tena. Tunawashukuru ndugu ambao nyote mmefika hapa kwa siku hii ya leo ya kujiunga pamoja na sisi Wakristo wa kanisa la Gihundwe kwa kumbukumbu hili. Mungu awabariki na Mungu aendelee kutia nguvu jamaa na familia ambazo zilizopoteza watu wao katika mwaka huo uliopita kwa mauaji yaliyofanyika hapa Gihundwe. Mungu awabariki. Asante. Ni twa pasteur Izayindayizeye abandi umuvugizi w'itorero ya Pentecôte mu Rwanda ADEPR. Icyo dushaka kuvuga, kuba mu gihugu nk'u Rwanda cyari gifite abakristo barenga 90%, harabayemo genocide yakorewe abatutsi, abo bakristo bafite abashumba, bafite abapasteur batandukanye, icyo bigishaga ni ijambo ry'ubukundo, ni byanditswe byera dufite, ni ubutumwa bwiza dufite. Yego, kwibwiza ukuri no kwibwiza ngo ariko habuze iki nyine, no kwibwiza kuri twibwira ngo ese koko ubutumwa bwabwiwe abantu ababuvugaga bwaba ubutumwa buhindura abantu mu by'ukuri, kubera ko iyo buhindura abantu mu by'ukuri ntabwo genocide yakorewe abatutsi ari kuba cyangwa ngo igire ku rwego yagezeho. Rero kwibwiza ukuri nuko abantu bemera intege nke, nuko abantu bemera ko haraho bageze ntibagendera mu butumwa bwiza, ntibumvira iby'ijambo ry'Imana ryigishaga. Kubitekerezaho rero ni nabyo bituma abantu bafata ingamba. Iyo tuvuze ngo never again, ntibizongere, burya ntibizongere ikwiye gushingira ko ubona impamvu, ubona ikitakozwe, ubona aho intege nke zabaye, kugira ngo ufate ingamba zituma bitazongera. Icyo tubwira abashumba, abapastori mu matora atandukanye bakoze genocide, abagizwe mu kwitegura, icyo dukwiye kubabwira uyu munsi, icya mbere uko kwibwiza ukuri gukwiye kubaganisha ku kwihana, gukwiye kubaganisha ku kwemera, gukwiye kubaganisha kukwibaza ngo ariko uruhare nagizemo ni uruhe, icyo nakoze ntari nkwiye gukora ni ikihe, icyo ntakoze nari nkwiye gukora ni ikihe. Rero uku kwibwiza ukuri niko kubaganisha
ko abantu bihana kandi bagafata n'inshingano zijyanye nabyo. Iyo tuvuze kwihana kurimo ko umuntu abanza kwemera ikibi yakoze akakicuza kumva ko kitari gikwiye yarangiza agasaba imbabazi abo yahemukiye agasaba imbabazi abanyarwanda. Iyo tuvuze kwihana bikubiyemo izo ntambwe zose kandi noneho bikaba no gufata icyemezo kivuga ngo ibi ntabwo nzabyongera. Ntabwo iyo mibare nyifite hano yose ku rwego rw'igihugu. Icyo kora hano twaje kwibuka harimo abagira muri 40 biciwe aha ngaha. Rero ni uretse ko ikinakomeye tunagarukaho si n'ikibazo cy'umubare, si ikibazo cy'umubare kuko hari n'igihe usanga abantu bakoresha ikibazo cy'umubare bashaka no gupfobya. Igikomeye ni uko habaye Jenoside yakorewe Abatutsi kandi ntabwo byari bikwiye. Ntabwo byari bikwiye. Buri igikomeye dukwiye kugenderaho si imibare y'abantu uko bangana, uko bangana kose, icyabaye kitari gikwiye ni Jenoside yakorewe Abatutsi. Murakoze cyane.